Baravuga ko mu Rwanda hari ishyaka rimwe rya politike gusa baribeshya ngo kuko bibwira ko amashyaka akwiriye gukora mu buryo bwo guhangana. Ibi ni byagarutsweho ubwo amashyaka PSD na PL yatoranyaga abakandida bazayihagararira mu matora y'umukuru w'igihugu muri uyu mwaka. Jules Sugira mu nkuru irambuye. Yakoze igikorwa rwose cyiza ndetse kinatuguye ku mutima, kubera ko uwo mukandida n'ubundi ajya yumva ibitekerezo byacu bigashyirwa mu bikorwa. Mu karere ka Nyabihu ntavugiye n'abo twazanye bose, ariko twe twamaze no gufata umwanzuro ko tuzamushyigikira. Impamvu nshyigikiye nyakubahwa Perezida Paul Kagame, hari byinshi yatugejejeho nk'Abanyarwanda. Dushingiye aho tumaze kugera, twemeje ko natwe umukandida tumwemeye, kandi nkabasaba n'abanyamuryango banjye nka PSD ndimo mbarizwamo ko banshyigikira tukamwemeza. Murakoze. Abo ni abanyamuryango b'ishyaka PSD, Parti Socialiste pour la Démocratie. Uwo bavuga nta wundi ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, basaba ko yazabahagararira nk'umukandida mu gihe cy'amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe tariki enye Kanama. Ibi bakaba babisaba ubwo iri shyaka ryizihiza imyaka 25 rimaze ribayeho. Dr. Vincent Biruta, umuyobozi wa PSD, avuga ko gutanga Perezida Kagame Paul nk'umukandida ari ukwiteganyiriza. Gutanga Perezida Kagame nk'umukandida twifuza ko yazaye mu Rwanda imyaka 7 iri imbere, mu by'ukuri ni ukwiteganyiriza. Wagaragaje ubutwari mu bihe bitandukanye, ari mu gihe cy'urugamba rwo kubohora u Rwanda, guhagarika Jenoside, kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda nyuma ya Jenoside no kubagarurira icyizere. Uyu munsi tukaba dufite igihugu cyubashywe kandi n'Abanyarwanda bafite ishema. Gahunda yo guhitamo abakandida bazahagararira amashyaka ntibyakozwe na PSD gusa, kuko na PL, Parti Liberale, yahisemo umukandida uzayihagararira. Ndagira ngo rero navuze ibintu byinshi, on ne change pas l'équipe qui gagne, ntawahindura ikipe itsinda. Mu byo nanditse nashyigikiye umukandida Paul Kagame, ntabwo ndi bujye kure yayo, kuko nanjye ndi mu Rwanda. Umuntu utari mu Rwanda cyangwa se utarashaka kumenya amakuru yabo, niwe wenyine utamenya ibyiza Perezida Paul Kagame yatugejejeho. Mukabarisa Donatire, umuyobozi w'iri shyaka rya PL, asanga abavuga ko mu Rwanda hari ishyaka rimwe rya FPR bibeshya biturutse ku myumvire ikiri hasi y'uko basobanukiwe gahunda yo gukorana hagati y'amashyaka. Ntabwo hari ishyaka rimwe, murabibona ko hari amashyaka menshi. Ahubwo wenda ikibazo bashobora kuba bafite abo babivuga nuko batekereza ko ayo mashyaka yarakwiye gukora mu buryo bwo guhangana. Twe rero dukora mu buryo bwo kuzuzanya mu bitekerezo bitandukanye, ariko byuzuzanya buri shyaka mu bwigenge bwabyo, ariko no mu ngengabitekerezo yayo, ariko ibyo bitekerezo byose bikuzuzanya. Aya mashyaka ahisemo nyakubahwa Paul Kagame ngo ayabere umukandida mu gihe uturere tugize umujyi wa Kigali twose. Abanyamuryango ba FPR nabo bamuhisemo ngo azabahagararire nk'umukandida w'iryo shyaka. Oh, my God.